Ubwo mwarimu kazi Amina yinjiraga mu ishuri, yasabye abanyeshuri be gufata urupapuro n'ikaramu, barangiza bagasubiza ikibazo gikurikira. Cyarabazaga kiti: shushanya ikintu ukunda cyangwa se umuntu ukunda, mbese ibintu wishimira mu buzima bwawe. Abana baherako barashushanya, hanyuma barangije mwarimu asaba buri umwe ko yajya imbere agasobanura icyo yashushanyije, impamvu yabyo. Uwa mbere ajya imbere ati: mwarimu, yanashushanyije ishyamba kuko nkunda ibiti kandi ibiti biduha umwuka mwiza wa oxygene. Undi nawe ajya imbere ati: yanashushanyije imodoka kuko nkunda imodoka kandi nifuza ko imara gukura nzayigenderamo. Ndashushanya shokora, ndashushanya ipari, avuga ko ariho hantu akunda kandi ko muri vakanse akunda kujyayo. Ariko mu ntebe hari undi mwana rero usigaye yicaye, umwana witwa Cyusa. We yari yagize isoni zo kuza imbere ngo asobanure icyo yari yashushanyije, nuko mwarimu aramuhamagara ati: Cyusa, nawe ngwino imbere utubwire ibyo wakoze. Araza ubwo arageze imbere, we yari yashushanyije ikiganza, ariko ananirwa gusobanura impamvu yashushanyije ikiganza, ahubwo ikiniga kiramufata ananirwa kugira ikindi akora. Mwarimu ni kumufasha muri ubu buryo, aravuga ati: reka dukine noneho aka gakino, reka buri munyeshuri afore impamvu wanditse kino kiganza. Nuko Cyusa arabyemera. Umwana wa mbere ati: ndakeka impamvu yashushanyije ikiganza ari ikiganza cye, ko yishimira ko Imana amuhaye ikiganza. Undi ati: njye mbona impamvu Cyusa yashushanyije ikiganza ari ikiganza cy'abapolisi baturinda bakaduha umutekano. Undi ati: njye ndi kumva impamvu Cyusa yashushanyije ikiganza ashaka kuvuga ikiganza cy'Imana kiturinda. Ibyo bavuze byose, Cyusa yazunguje umutwe avuga ko atari ko kuri, ahubwo afata mwarimu arimo kurira cyane. Ati: mwarimu, ikiganza nashushanyije ni icyaha. Mwarimu agwa mu kantu yibaza byinshi, ariko Cyusa mu marira menshi aravuga ati: mwarimu, ubwo navaga iwacu ntariye, nazaga mu ishuri ndimo kurira, ikiganza cyawe nicyo cyahanaguraga amatama yanjye, kigahanagura amosozi yabaga arimo gutemba. Ubwo abandi batahaganye ngasigara mu ishuri kuko numvaga ntaho ngiye ntaho ntashye, wazanaga ibyo kurya ukabimpereza n'ikiganza cyawe, kandi ubwo nasitaraga nkagwa hasi wakoreshaga ikiganza cyawe kumpagurutsa. Ubwo nabaga nasigaye wamfatishaga ikiganza cyawe ukacyura mugo. Ikiganza cyawe icyo kintu cy'agaciro mfite muri ubu buzima, icyo kintu cy'agaciro nabonye mu buzima bwanjye, nicyo nshuti yanjye, nicyo nkunda mu buzima bwanjye. Isomo dukora muri iki gitekerezo: mbese ikiganza cyawe hari aho cyabereye umugisha? Twishimira byinshi dufite, twabonye impano n'ibindi bituzengurutse, ariko twa dufite kwishimira n'ibyo tumarira abandi, ikiganza cyacu kikaba umuyoboro ubera abandi umugisha. Reka ikiganza cyawe kibera abandi umugisha, wagikoresha ugatuma hari ugira kwishima, ugatuma hari ugira guhindura ubuzima bwe. Niyo watanga dukeye ufite, reka ikiganza cyawe ntikibe igihutaza abandi, ahubwo kibere abandi uburamiro, ahubwo guhutaza abandi, ahubwo kiremira abandi. Reka ntitugikubitisha abandi, ahubwo dufasha abandi kuzamuka. Murakoze, murakarama.